Reka ngusuhuze kandi mu ikaze wajya ukora subscribe kuri filime zose twagiye tubagezaho incamake ndetse n'isesenguzi zazo, kugira ngo tujye tureba ukuntu ibintu bigiye kugenda n'uburyo ki bigiye gukomera muri filime tujya tureba. Filime ni Agahinda k'Imfubyi, season ya kabiri, episode ya 76. Tuyisesengura tureba season ya 77. Ese biri buze kugenda gute? Twirukanse cyane n'ubundi mabuja abahamagaye umukozi aba yazanye mushyashya urinda igipangu ngo amuzanire amazi, nuko amusaba kwicara, batangira kuganira. Aribwo umukozi amubwira yuko buriya ngo umukobwa we Sina atari shyashya, ariko mabuja aba yamugize ibanga, yigize ibamba yenda no kumukubita, amubwira yuko agomba kumuvira ku mwana. Nuko twirukase cyane n'ubundi Ivan ahita aza gusura mw'urwo rugo, nuko amubaza niba akomeje ku bintu ku mugambi baba bafite. Nuko Ivan amubwira yuko bagomba afite imipango mishyashya yuko ngo yabigizeho inshuti, ariko abatabyumva neza nyine amubwira yuko aribyo byiza kugira ngo bagumye abateranye, ahubwo yabigizeho inshuti kugira ngo abone ukuntu abarangiza. Nuko Kazuba twirukase cyane ahita ajya gusura umuhungu ngo ni Derek, aramusura amubaza impamvu y'ukuntu ibintu byaba bimeze, uburyo ki yaba yaranze kumubwira kandi abona ko hari ikibazo. Nuko Derek kera kabaye amubwiza ukuri, amubwira yuko buriya yategetswe gukunda Sine, bitabaye ibyo ngibyo ngo yabonye ibyo bakoreye mama we. Nuko Kazuba aratangara cyane, amenya yuko burya kuba Derek akunda Derek akunda yarakunze Sine, burya byatewe na papa wa Sine, yuko yaba yaramuteye ubwoba bwa nyuma na nyuma aba amubwije ukuri. Nuko twirukasiye tugaruka mu rugo kwa Kazuba ndetse na Sine, aho baba bicaye. Mama wa Sine arimo arabwira Kazuba ati: "Ntabwo narakubwiye ku by'uyu muzamu nazanye, uyu nguyu ni umuzamu, nawe ukajya ukora imirimo yo mu rugo." Nuko dukomeje cyane tujya ku bari bicaye, ariko umugabo yubitse umutwe bisa nkaho atameze neza. Nuko barimo baraganira, ariko bavuga ati ashobora kuba atari kubyumva. Umugabo yigira mu nzu, abagore basigara bavuga ibintu byinshi. Twirukase cyane, Derek aje gusura kwa Kazuba. Nuko akihagera rwose araza baramufungurira ku gipangu, yinjiye ariko aza abaza Kazuba. Nuko Sine aba arasohotse, amubwiye kumuhobera, undi ati: "Reshwi, reka da, ntabwo bikunda." Amubwira nabi cyane. Nuko Kazuba aba arasohotse, niko guhoberana. Rero sasa umukobwa wacu ngo ni Sine, nk'uko mwagiye mubibona cyangwa se n'abatarayibona filime mwagenda mukayireba. Ahangaha Sine, bitewe n'ukuntu umujinya umwica, Sine umujinya umwica, ahita agwa igihumure. Nuko Kazuba agatangira guseka cyane ngo ni ya mikino ye, umuzamu agasohoka agatangira kureba, ariko Derek akayoberwa ibibaye. Nuko ako kanya papa wa Sine ahita asohoka, ndetse agahita areba na Derek. Agafilime kacu kakaba kahita karangira ahangaha. Twirukase cyane muri season ya kabiri n'ubundi, episode ya 77. Ese wowe uri buze gutungurwa n'ibihe bintu? Ese urabona Kazuba cyangwa se urabona Derek noneho ari buze gukira uyu mugabo usa nkaho afite igikomere ku kuboko? Biri buze kugenda gute? Sasa reka rero nk'ibisanzwe n'ubundi filime yo ni mu kanya gato cyane iri buze gusohoka. Izi ngizi zari incamake cyane kuri Sky Entertainment Show, n'ubundi dukomeza kubanyuriramo tubacangamo ukuntu biba byaragiye bigenda kabisa, gatanu kuri gatanu. Ciao ciao.